Uyu munsi tugiye kuvuga ku bintu bigaragaza ko umuntu ari umunyabwenge. Ikintu cya mbere kigaragaza ko umuntu ari umunyabwenge, akunda kuba acecetse. Abanyabwenge bakunda kumva cyane kuruta ibintu bavuga. Icya kabiri, bamenya ko batazi byose, bahora bumva ko hari byinshi byo kwiga, nubwo mu by'ukuri baba bazi ibintu byinshi ugereranyije n'abandi bantu batazi ubwenge. Ntibishongora, kabone n'ubwo baba bazi ko bazi ibintu byinshi cyangwa se sosiyete ibona ko bazi ibintu byinshi, bo ubwabo muri kamere yabo bafite ukuntu bishyira hasi, ntibigaragaze nk'abantu bari hejuru nyine ku buryo baba biyumva. Icya kane, bicisha bugufi. Nubwo ari abanyabwenge ariko ntabwo bigira abantu barenze cyangwa se nyine ngo bishyire ku rwego rwo hejuru. Icya gatanu, baba bafite inshuti nkeya kubera yuko uburyo babona ibintu buba butandukanye n'ubwa bagenzi babo, akenshi baba bafite inshuti nkeya. Ahanini uzasanga badakunda kurenza inshuti zigera muri enye cyangwa eshanu, kubera yuko nyine iyo mpamvu yuko babona ibintu bitandukanye mu buryo n'ubwo abandi bantu babibonamo, akenshi bakunda no kubita abasazi, bityo ugasanga bifitiye inshuti nkeya. Umuntu w'umunyabwenge akunda kubaza ibibazo byiza. Abanyabwenge bakunda kubaza ibibazo uzamwibwira numubona. Akunda kubaza ibibazo birimo ubwenge. Tahura amakosa cyane, akenshi bareba ibitagenda neza mu bitekerezo cyangwa imikorere. Akenshi bakunda kwita aba negativité kubera yuko nyine bahora babona amakosa mu bintu bitagenze neza, kabone n'iyo baba babonye ibintu byagenze neza, ariko akenshi bakunda gukosora twa tuntu dutoya tuba tutagenze neza. Ikintu cya munani kiranga abanyabwenge, bakunda gusoma. Abanyabwenge biraborohera cyangwa se baryoherwa no gusoma ibitabo byinshi kugira ngo bunguke ubundi bumenyi. Ikindi kintu cya 10 gishobora kukwereka ko umuntu ari umunyabwenge, ntibakunda gushwana. Abanyabwenge bagerageza kwirinda intonganya n'amatiku cyangwa se amakimbirane abaho hagati y'abantu babiri bari kumwe. Ikindi kintu twibagiwe kigaragaza ko umuntu ari umunyabwenge, bakunda kwizera amarangamutima yabo. Akenshi bashobora no kumenya yuko abandi biyumva, icyo bashaka n'icyo bakeneye. Ibyo bintu nubibona ku muntu, uzamenye yuko ari umunyabwenge.